bila amani. Maendeleo bila amani inawezekana? Maendeleo bila amani inawezekana? Amani ndio ya kwanza, alafu maendeleo yanakuja baadaye. Sasa nilikuwa nawaomba ndugu zangu, nilikuwa nawaomba kitu kimoja saa hii, na naomba tukubaliane, ni kwa ajili ya security yetu sisi wote, ni kwa ajili ya kuendelea kuwa ndani ya ukimya sisi wote. Nilikuwa naomba niulize, kwa sababu inabidi tuendelee mbele, lakini kusudi tuendelee mbele inatubidi mchango ya sisi wote, haiko vile? Ariko nubwambere ni Kongo wagira bikabyo nubwambere mbonye nyeshamba eh ziri smart nyuma y'inyeshamba za Afrika zimwe zo muri Colombia eh kuzaza muri Colombia zifite za kajugujug ziri zo zarasenyutse ngira ngo barazirashe eh ariko ni Kongo bafite bikabyo were ubuntu bambaye bambaye neza bafite buri kimwe cyose bari organized arajya kuvugira bakabageze yu bakagende hari bakabari yu reka mpamagare maisha kuko ibi ntago nabyishoboza ngewe mbabarira reka mpamagare maisha ibi bintu ngiye sinabishobora maze wimubazeho byose nibyo sibyo uyafande umenyere izina rye arimbwire ariko icyo mbona ntago afande afite ubushobozi gufata kinsha se nimura aba ari kumuzenguruka batuma atavuga neza eh wahe wonye na mayi karana waramutse naramutse neza none se afande wa mubonye ari rubaya eh bya mungu na mubonye ure ni afande bya mungu eh ni general bya mungu eh ni general bya mungu yego ni numuki numushi bivuga ko ari umu entre muhavu n'umutembo eh nabona gafite newe ungirije general Makenga ni general cyangwa ni colonel general de brigade bya mungu yego eh ari mu babonye promotion vuba se ko muheruka ari colonel iryo zina numvaga ari colonel akimara kuva ikutoroka Kinshasa eh umwaka ushize eh yageze muri M23 itaba promoted bahita bamukubita general de brigade yego ariko uburyo arimo kuvuga urabona ko rwose wari tayari kukanyaga hadi Kinshasa urumva arimo aravuga abaturage babaye konvenki abambwiye hari umushuti wacu umbwiye ko ari umutembo n'umutembo juste urumva nawe akomoka hano za Karehe ahanga muri imisozi ya Karehe muri Sud de Kivu ari ya barimo kurwanira hafi aho ngaho za Bufumanda hanyuma se ibi bintu bihatse iki ko mbona M23 ifite amayeri menshi yo gushaka kwigarurira buri butaka ikabutegeka irimo irashinga inzego za gisivile irimo irashinga igipolisi cyo kubahiriza amategeko n'amabwiriza mu buryo bw'abasivile irimo irashaka abakadre politike ibintu ko nabonye na mutabaruka bya muteye ubwoba arakubeshya mutabaruka ari gutitira se sinayo ntitizwa ni ubu M23 ubwo yafashe rubaya ntishaka gutangira gushyiraho uburyo no kubaka ibigo ibikorwa remezo birimo amashuri n'ibindi amafaranga yavanye muri ariya mabuye rero hari ikintu cyiza bakoze wenda nakunze uri we icyo utagikunda ko bagushinja ko ibyabo byose ubikunda aya ubundi umuntu utsindwa hari ikindi yavuga ari ejo basohoye itangazo ribwira umusirikari uwo ari we wese wa M23 kutishora ubucukuzi bw'amabuye n'ubucuruzi butemewe n'ubucuruzi niyo bwaba bwemewe ariko mu mabuye akazi kabo n'ak'umutekano urumva ni igisirikare n'inzego zose zifite aho zihurira niba nabyita leta zifite naho aho zihurira n'ubuyobozi bwa AFC ababwira ko bahamagarira ko umuturage uwo ari we wese ufite ibirombe hariya yaza agakora akazi ke mu mudendezo mu mutekano
ntawe babuza gukora akazi ke banza bashira kadomo ibi bintu AFC ntiyabishaka kwiyunga na bira bi company by'abanyamerika kugira ngo supply yabyo ntihagarare ikomeze bikoreshe nk'iturufu ryo kugura imitima yabo mu ruhando mpuzamahanga kuko Kongo nayo icicuruza amabuye y'agaciro kugira ngo ikoreshe influence y'amabuye y'agaciro ubu ntago twatugiye kubona abantu bamwe bavuga ko AFC ifite ikirwandira gifatika icyo kibazo ndakikubaje na mutabaruka ndakimubajije nimusigare mu kigunda guyandiraho ngere ikintu mbona nuko utahagarika gucukura cyangwa se no gucuruza bakiyama inzego zabo kutivanga mu bintu bijyanye na kariyeri cyangwa se n'ayo mabuye y'agaciro urumva ko kampani zari zisanzwe zigura amabuye zari zisanzwe zicukura urumva ariko ntabwo zigera zihagarara ariko bisobanuye ko imisoro yajyanwaga na leta nibo bazayitwara mu buryo umwe cyangwa ubundi barimo barakora iki bagomba gusorera ubuyobozi muri aho ngabo nabwo imisoro bashobora kuyishyiraho ariko akantu kancanze maisha ahantu nasonye bavuga ngo abantu bujuje ibyangombwa bisanzwe nyine bubahiriza amategeko ya leta asanzweho yo gucukura barakomeza bacukure leta bavuga ni iyi nagira icyo cyancaze cyo nabazaga ubundi wenda ushobora kwibazwa avuga ati ni leta yiye bari basanzwe bafite urumva hariya mu rubaya ni imirima y'abaturage bo bitandukanye no mu bindi bihugu umuturage afite amabuye mu murima we nubwo ngo waracukura ahubwo akajyana mu makoperative ashinzwe kugira gute kugura ari mu nzira za koperama zari ziyobowe na bandayiriya honorable ndayishimiye okay niyo mpamvu ubona bahacukura nabi pepepe ntacyo bitayeho so nubwo ngo abafite ibyangombwa byemewe n'ubundi nabari basanganywe ibyangombwa bya leta ya Kinshasa ubwo nubwo ngo AFC irigira nk'umusigire wa leta urabyumva nawe none subwo weho hari ikintu kitarasobanuka ese aya mabuye leta izemera ko anyura mu mujyi wa Goma ko ariho yacaga akurizwa indege akagenda kuko ariho hari ikibuga cy'indege wenda mu gihe batangiye gucukura n'iki kuko ubundi yanyuzwaga za ngungu agakomeza batarahafata agakomeza amwe akajya Bukavu andi akajya Burundi uyu munsi turi kwibaza ati ese ayo mabuye iyo mu rubaya yego barayacukura ariko leta izemera ko agera mu mujyi wa Goma yurizwa indege yerekeze iyo agomba kujya ubwo ku kijyanye n'umusoro nicyo kizabidefinisa ko leta nisanga M23 ivuga ati abari bafitanye amasezerano na leta bakomeze bacukure ubwo leta ikabona icyayo ariko M23 ntigira ikifataho kuko yavuze ko itazajya mu bucukuzi leta ishobora kwemera bigatambuka ariko nge simbihamya ko M23 itazajya mu bucukuzi bw'aya mabuye hanyuma se garuka kuri ako kantu mutabara uretse gato mu gihe leta yavuga ko twitayehaye inzira aha n'izindi zira yanyuramo ubwo aya mabuye azafatwa nk'amabuye y'ubujura azafatwa nk'amabuye afite origine ariko acuruzwa n'abatemewe na leta what will happen ndashaka kumenya aka gakino aho ntuzabonera igisubizo wenda cy'aba bantu n'abandi bandi ntavuze ya ari arakandi kano ngiye kongeraho hari urugomero rurimo kubakwa irucuru muri teritwari ya Rucuru kubakwaga na leta imirimo ntiyigeze ihagarara kubera ko M23 yahafashe abakora bahembwa na Kinshasa ubwo rero leta ntabihuza rero n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro leta iba ishobora kuvuga iti oya reka tubareke batambuke amafaranga agende ajye gufasha inyeshyamba kuturasa no gukura ibikoresho no kugura imiti mayi reka mpite nkunganira ibyo bintu ntabwo leta izabyemera kuko kugeza kuri uyu munota ntabwo yemera M23 ivuga ko ari u Rwanda izahita ivuga iti u Rwanda rushinze ibirindiro mu mabuye yacu ya rubaya
rugiye kuyatwara ku mugaragaro noneho ko nubundi baravuga bati mugenzura amabuye urwanda rucuruza kuruta y'urwanda muyigenzure ntayo rugira none rugiye kujya noneho mu kiguri cyane ikiguri cyakoruta kongo izahita ivuga uru n'urwanda ahubwo bihagarare hubwo kuruta yacu turayifite nyinshi cyane ahubwo icyo si cyo ndi gutinda ndi kwitindira kuyiriya rubaya dufite n'uburyo bwo kuyitunganya tukayongera agaciro mayi utangijisha ndi rubaya kongo izahita ivuga uti n'urwanda ruri rubaya hariya buri ikintu cyoroshye wewe uremeza ku rwanda ruri rubaya rwaguye mu kiguri ariko ngiye sinemeza ku rwanda ruri rubaya utambeshyera ariko niba wumva neza cyangwa niba ufite ikibazo cyo kumva nakubwiye ko leta ya Kongo ivuga ko ari urwanda izahita ivuga ati rwaguye mu kiguri ariko urwanda ntirubyemera ubwo urumva niba ujya kuvuga ngo urwanda ruri muri Kongo kandi reka ubundi ndashaka mvuga ikintu kimwe ushaka kutumva neza ndashaka noneho ni mu nyubahe ngiye uyoboye ikiganiro sasa ni ngiye ubayoboye mwese ntutujijishe mu nyubahe urumva ikintu ushaka kujya wumva mbwire kugeza uno munsi gupfa kw'akanyoni biri mu bushobozi bw'ugafite mu kiganza ubundi ari amabuye y'agaciro hari uruganda Kongo ifite rukora iPhone rukora n'ibindi byose ibyo ni abanyamerika abayatwara rero nibo bazagena uburyo bayatwaramo ibyo nibyo nkubwira kuko n'ubundi bari basanzwe bayatwara bashatse banayita amabuye avuye muri Sierra Leone hanyuma se nyirayo nta jambo azavuga ariko bari kunyiba ubu nyirayo n'uhafite nyirayo ni leta yemewe reka nkubwire leta yemewe idashobora gukontora teritwari kandi idafite ubushobozi bwo kujya kuyacukura ni nayo mpamvu inyeshyamba ubwazo zavuze ko nta nyeshyamba igomba kujya muri biriya by'amabuye babigiyemo urumva byahinduka nk'abo kwa Fodesanko zira ni inyeshyamba zifite disipurine zitarwanira imitungo zirwanira koza iriya ni oda ni wowe ubivuga ibyo leta yawe y'igihugu cyabo ntabyo ivuga ibyo leta y'igihugu cyabo ni nk'umugabo udahaha yagera mu rugo agashaka kurya inyama ntabwo bikunda nta bushobozi akunda nguvu ariko uretse ko ziramutse zigiye mu bucukuzi byaba birangiye n'intambara zayitsindwa nta nubwo rwose zatera na kabiri uretse ko nanone ntabwo ndi guhamya ko tutazabona ukuboko kwa zimwe mu nyeshyamba nkuru zirimo hariya icyo bashaka ni kimwe niba babona imisoro bakaba bagenda bakora amadiru abacukura bagacukura amakoperative bagakomeza akabasorera ikindi bashaka ni ikiza ikindi nongeraho rero numvise amakuru ngo ndashaka munyumve neza hatazajya n'umuntu umbeshyera ngo narabyemeje ngo niba mwayumvise noneho uwasoreye Beto de la Republique Grand béton ko ashobora kuba yacishije macye ashaka kunegosia abona n'abateroriste yita abateroriste ibyo urabeshye nyamara ibyo bintu umuntu wabikubwiye yakubeshye kuko Beton ubu ngubu afite ijambo ari kuvuga rishingiye ku cyizere yahawe n'abanyaburayi avuye kureba muri iyi minsi noneho ni Sadek yamubwiye ati ubu noneho bunda ni kubunda urumva ibyo rero ntabwo yajya kuvuga ngo imishyikirano kandi yarabwiye yaramaze no kubwira perezida wa Angola fata ikibazo mu biganza uhane u Rwanda umuntu wese asigaye amubwira guhana u Rwanda buriya rero yaracanganikiwe niba abwiye Lorenzo ngo hane u Rwanda aravuga avuye i Burayi sinzi ibyo yababwiye yabemereye ibintu by'ibibuye nabo baravuga ati kuri inyuma tuzanabatoze tuguhe n'ibibunda none uravuga yajya mu mikino gutya kandi afite imbaraga nyamara ibyo nkubwiye ubyumva imbaraga ziheze Sadek igiye kurwana Sadek ni intare itagira amenyo ibyo ndabikubwiza ukuri ni intare igeze ahantu ho kunyumya nakwerekaga ko atavuga iby'imishyikirano agifite izo mbaraga yareba mu biganza nta bushobozi militaire afite kuko izo mbaraga ntiziri mu bushobozi bwe ni ugusabiriza ndabeshye mayisha no gutakamba ariko atakamba afite ibyo abaha abaha iki se ashobora kuvuga ati mubohoze rubaya muhitemo nayitwara n'ibintu ashoboka muyijyane urambwira ko batazarwana umukuguzi bakaye muhoza ariko utabaruka uzi ko ushobora gusetsa n'uwo arayapfushije azabwira ati umva rero bihugu rubaya ngiriya dore ihuzuyemo ibintu mukubite mutware mukubite amapine muyijyane rubaya muyijyane ubwo se yaba ari umuperezida cyangwa yaba ari umugambanyi nawe nibereye tujye kure rata twibwire dalire uko zihagaze haragaragara iki ya muri iri joro harayihumvikana amabombe menshi toujours isake n'ubu ngubu
nubungu kuva saa cyenda za mu gitondo nubu nonanga amabomba aracyavuga ari imirwano irasoza ingabo za leta nizigiye kuvamo ko havuye ahuvuza amabomba umwanya munini na kenshi zihava ubu rero turacyakurikirana ntabwo irarangira ngo tumenye umusaruro wavuyemo sebe niba ari FRDC yagerageje gusunika ayo 23 cyangwa se 23 niba yasunitse FRDC numva muri iki gitondo ariyo mirwano ihari ubwo ikindi kirere nanone turakomeza dukurikirane kuko hariya nta muntu wizera ibyaho isane isaha imirwano irubura kandi urebye ari igishoboka yuko imirwano mu misozi ya za Karehe M23 iri ku rugabano rwa Sidikivu na Norukivu aho bita muri mu Rwangara mu ku musozi nanone ejo hiriwe hamenwa abasirikare muri iriya misozi kuko urebye niyo misozi ingabo za leta zisigaranye werekeza muri Sid mu gihe bavuye muri iriya misozi kuko ni chaîne de montagne iva hariya ijuru y'isake bakomeza hirya za Kirori ugakomeza za Muremure n'imisozi imwe ni chaîne de montagne ariko benshi bakunda kuyita muri haut plateau ubwo barangiza iyo misozi baba bageze aho bita za Ntumbi byaba birangiye wenda ku basirikari ba leta uko iriya misozi ni strategique ishobora kubafasha nanone kongera gukora repli bakaba bagarukana ingabo za M23 imirwano rero amanywa iri kujibera muri iyo misozi ugasanga ari imirwano ikomeye ariko hari igisirikare gikomeye cy'u Burundi hariyo abafatanya na FRDC na FRDC ubwayo urumva rero biracyagoranye muri iriya misozi igisirikare cy'u Burundi kirakomeye igisirikare cy'u Burundi kirakomeye kirakomeye nyine igisirikare cy'u Burundi urebye kihagararaho kuruta biriya bisirikare byose byaje hariya yaba SADC yaba bariya bacancuro yaba ikigo bagaragaje kwihagararaho cyane kuruta indi mitwe yose yagiye igisirikare ifatanya na FARDC mu by'ukuri barwana nk'abarwanira koze yabo yego yihe uretse nyine ni koze itahari ariko mu by'ukuri usanga bitanga ibyo byose ariko nanone buri inyuma y'amaredo hari icyo barwani absolument buriya koze ni yo kwabwa ati kamata ngungu arya ni ngungu ni rubaya ariko se buretse nkubaza akazo gato ko nabonye uriya mu general de brigade hariya mu rubaya nkabona abaturage bamuyobotse kuri yibona wagira ngo wenda bishimiye ko bagiye gusubira mu gucukura kwabo n'ibindi nabonye nicyo birebe ubu leta nta bushobozi ifite bwo kongera gukora counter offensive bagafata rubaya ko ari ahantu hari très important kuri bo biragoye kuko ubaze ibirometero bamaze gusunika abasirikari ba leta byinshi cyane kuva isake kugera mu rubaya hari ibirometero bitari munsi ya 25 kuva iyo bageze iyo ngiyo mu Rwangara kugaruka rubaya ntabwo hari ibirometero biri munsi ya 30 wenda hafi ya rubaya wavuga yuko M23 ni hari ya isuma ariko nanone FRDC ntabwo ikunda gukoresha biriya bice bigana kuri teritwari ya Masisi kuko imihanda ntabwo imeze neza bishoye iriya urumva yuko umuhanda bakoresha ni umuhanda uva Kisangani Warikare ukagera Masisi kandi iyo mihanda ntabwo imeze neza ntabwo nta support babona ariko bafite indege kuki bataza bakafrapan avec les drones avion de chasse indege ko ntakizibona ese niwe ziba zije kurasa abo zijya kurasa barazibona nge ntazo nkibona ariko hari ariko nk'iriya nama yo mu rubaya yo nta nubwo warashisha indege kubera harimo abaturage wabizira nta nubwo zigikrosinga icyo cyo rwose n'abariyo ntibaziheruka zeruka mu gihe cya Castro yego icyo twagarukagaho nuko iriya akse yerekeza muri Sud Kivu n'iyerekeza Warikare byagorana cyane kugira ngo baharwanire bitewe nuko batashobora kubona support ariko maisha vraiment ni gute
leta ishobora gutakaza ahantu nkahariya hari très important nka rubaya vraiment none wongereho yuko rubaya yari yarahawe igisirikare cy'u Burundi none bavu banarwanaga umu yanabye tumufururizo icyo nabano muri ko umukukuzo eh numva ngo buri ya muri bya birombe bya rubaya harimo n'abarundi benshi b'abasivili bagiye gucukura benshi cyane none hakaba namakuru avuga yuko M23 ukuntu aho babera abana babi ngo babacunze ku munsi wo gupakira amabuye baba aribwo baza kuhafata ayo mabuye yagiye hehe bagombaga kujyana kuri uwo munsi ibyo byose nabimenya aho yagiye niba yarahari simbizi bikavuga yuko na za ndege wabonaga zizanye ibikoresho zirimwe zijabukanyaga zijya Afrique du Sud zikoreye amabuye zasubizaga y'amabuye vraiment M23 vraiment ako buriye kongirusha amabuye Afrika y'Epfo hari ubwoko buratandukanye Afrika y'Epfo ni nziza aramoko y'amabuye buri bamwe bose bafite n'amatantare apima neza ngaho ibyo bintu by'amabuye ngiye ntabyo nzatazana numbekera ko navuze iby'amabuye amabuye nzi nayo mu Rwanda yitwa tungsten ariyo wolfram ayo yo rwose ndayazi amabuye nagigeze kujya hano y'iryo nyamyumba mbona bari gucukura za litium na za koruta ariko yashize hariya nayanyuraho nkigendera uretse ibyo numva ariko amasara bwayo ndayazi sarabwaye nta muntu utarizi uwageze umugezi wese sarabwaye ararizi hari umuntu barundiye amasara bwayo agenda yikore ngo ni diyama buriya se wabashimira mwese tukigendera reka tubashimire bye